twongeye kubashimira nshuti bavandimwe dufatanyije gukunda u Rwanda, mwongeye kwirirwa mwaramutse bite nawe uri hose n'igihe wumviye iyi video. Turagira ngo tubahumurize, hari abanyarwanda benshi cyane bari bahangayikishijwe n'uko n'amagambo yavugirwaga muri Congo n'ibyo perezida wa Congo yavugaga, Evariste Ndayishimiye w'u Burundi yavugaga, imyitwarire Afurika y'Epfo yagiye igira mu ntambara ihuje hagati ya Congo, ingabo za Congo, FARDC ndetse M23. Rero ubu ngubu kimwe mu bintu bifuzaga gukora ariko kikaba kibarangiranye ni ugutera u Rwanda. Ubu ngubu aho ibihe bigeze ahangaha, usibye kuba bakoreza n'isasu yaba ari rica mu kirere n'ica ku butaka ntabwo byakunda, kubera ko imipaka yose ihura ya Congo n'u Rwanda yose iri kugenzurwa na M23. Ubu ngubu magingo aya guhera tariki 15 z'ukwezi kwa kabiri 2025, ubu ngubu Congo yamaze gukuzaho, yamaze kwiheba, ivuga yuko ibyo gutera u Rwanda bitagikunze, umugambi mubisha wayo urabapfanye. Ubu ngubu magingo ya M23 ikimara gufata Goma, baravugaga yuko bamwe na bamwe batari bazi uko bimeze, batazi iby'imirongo y'imbere ku rugamba, batazi uko intambara zimeze. Abantu b'abasivile nkatwe bari bazi yuko wenda uko byenda kose amahanga ukuntu yahuruye, ibihano byahagurukiwe bifatirwe mu M23, bari bazi yuko Goma batari buyimaremo n'iminota 5. Ariko ahubwo igitangaje nuko bitarengeje iminsi 5 babashije kwigarura na Bukavu. Ku mugoroba wa tariki 14 z'ukwezi kwa kabiri 2025 babashije gufata ikibuga cy'indege cya Kavumu. Nicyo kibuga cy'indege kinini cyane muri Kivu y'Amajyepfo. Rero icyo kibuga cy'indege bagifashe, ntabwo bagifashe gusa, bagifasheho n'ibifaru n'indege zikomeye, za ndege ishobora kugenda ikagwa ku mazi cyangwa ikagwa no ku kibuga. Izo ndege bashije kuzifataho n'ibifaru bikomeye cyane, ku buryo M23 irimo irigenda yigamba ivuga ati Tshisekedi aragahora ku ngoma kugera igihe dufashe Kinshasa, kugera igihe tuyifatiye. Natwe yaduhaye Saint Valentin kuri 14 z'ukwa kabiri 2025, kubera yuko babahaye ibifaru n'intwaro zikomeye cyane. Ariko hagati ya Kavumu ndetse na Bukavu harimo intera nini, ariko naho bwagiye gucya ijoro ryose. Tariki 15 z'ukwezi kwa kabiri 2025 bari babashije gufata Bukavu yose. Ubu tuvugana imipaka yose, yaba ari Rusizi ya mbere na Rusizi ya kabiri, ihuza akarere ka Rusizi ndetse na Bukavu, ibyo ngibyo byamaze kugenzurwa na M23. Rero ubwo ngubwo kandi ikindi mugomba kumenya nuko M23 ijya gufata aho ngaho nta sasu na rimwe mu bintu by'imirwano byigeze bihabera. Rero impamvu bitahabereye, buriya isomo bagenzi babo bakuhuriye na Goma bararibonye, barahageze barabanomba, baracoca, barabarangiza, abandi babasha guhunga. Ariko byigeze Bukavu hoho birinze yuko ibyo bintu byababaho, kandi na bamwe mu bantu b'abasesenguzi mu bijyanye n'intambara barebye ukuntu Goma yafashwe, nabo bagiriye inama abasirikare ba FARDC na za Wazalendo n'abarundi babasha guhunga. Abasirikare babyutse bahunga mu gitondo cya kare, hari video nyinshi mwagiye mubona ku mbuga nkoranyambaga abasirikare mo bahunga, bigaragara yuko bafite ubwoba bwinshi cyane, yuko ewana rwose urebye abona bari bafite ubwoba bwinshi cyane. Barimo bavuga ati intare za Sarambwe zituri inyuma ziratwirenze. Rero babashije guhunga, ndetse na guverineri wa Kivu y'Amajyepfo bari Bukavu nawe bivuga yuko yabashije guhungira i Burundi. Yabashije guhunga, bamwe bavuga ko yahungiye kuri moto aragenda, bamwe bavuga ko yagiye yanyuze Kinshasa agahita ajya Bujumbura n'indege na kompanyi ya Ethiopia Airlines. Rero uko bimeze ubu ngubu mu mujyi wa Bukavu harimo ituze, kubera yuko nanone ikindi umuntu atakibagirwa kuvuga nuko ingabo za M23 zishimiye n'abaturage mu mujyi wa Bukavu cyane. Bahageze babifotorezaho, barishima cyane, babakomera amashyi, kubera yuko bari barambiwe gutotezwa by'ingabo za Congo. Bagendaga batoteza, basahura, bafata abagore ku ngufu.
mbega ntabwo bari abasirikare ba kinyamwuga nk'abantu bari ku rwego rwo kuba ari abasirikare b'igihugu, ahubwo urebye imyitwarire bafite yari imyitwarire yakabaye ari iy'inyeshyamba, ariko babashije kuba baratsindwa baragenda, ariko baje abaturage babishimiye rwose kandi baba bafite disipurine idasanzwe. Noneho hari usibye na M23 hari n'abandi bantu birwanagaho, hari n'abandi baturage bari bararambiwe n'itotezwa rya FARDC barangije bashinga umutwe twirwaneho, nibo babashije no gufata ikibuga cy'indege gito cyari kiri muri Goma cyitwa ikibuga cya Minembwe. Icyo kibuga nibo babashije kugifata, ariko kuba babashije kugifata ntabwo bivuze ngo M23 yaje bamera nk'abahangana, kubera ko bose icyo baharanira ni uburenganzira bwabo. Rero buriya nabo bari nk'abantu barimo batera ingabo mu bitugu M23. Rero buri muturage wese w'u Rwanda aho yaba ari, abantu baba bakeka yuko Tshisekedi yaba agikomeje umugambi wo gutera u Rwanda. Ibyo byararangiye yamaze gukuzaho, yamaze kumva yuko bitagishobotse, kubera yuko hari n'inama yabashije kubera mu Budage y'umutekano ihuza ibihugu by'isi yose mu bijyanye n'umutekano. Bakoze ku mutekano wa Burusiya na Ukraine, bya Israel na Gaza, ibintu nk'ibyo byose baza kujya no ku ruhande rwa Kongo. Noneho Tshisekedi abasha kuvuga ngo ati Kongo kuba yabasha kurwana intambara irwanya ziriya nyeshyamba ntabwo byapfa gukunda, byamaze kutunanira, ahubwo abantu imiryango mpuzamahanga muhaguruke muze mudufashe, kubera yuko kuyirwana ntibigishobotse, ndetse n'abaturage ndetse n'ingabo za Afurika y'Amajyepfo SADC. Mu by'ukuri biragaragara ko urugamba rwamaze kuturenga, dukeneye ubufasha bwanyu. Urumva nawe yamaze kwitakariza icyizere, yamaze kwikuramo icyizere, arangije aravuga ati rwose muze mudufashe, ni mwebwe dukeneye, niyo maboko dukeneye. Kandi arimo arabivuga yirengagije ko n'abandi bakomeye nabo bari mu ntambara. Noneho yongeye yahinduye ubundi buryo, yavugaga yuko ari Kagame n'u Rwanda barimo bamuteza umutekano muke wo kumurwanya. None yahinduye umuvuno, yavuze yuko witwa Joseph Kabila Kabange, umwibuke niwe yagiye asimbuye ku butegetsi. Uwo ngo ari kuvuga ko nawe ari umuterankunga mukuru wa M23, ngo niri kwitera inkunga, kandi mwibuke yari inshuti ye magara niwe wamushyize ku butegetsi. None batangiye nabo ubwabo gusubiranamo, ngo Joseph Kabila Kabange niwe uri kumuteza, ngo M23 arayiha amafaranga, ayiha ibintu byinshi cyane n'intwaro ngo kugira ngo ibashe kumurwanya. Rero Joseph Kabila nawe yabashije kuvuga ngo ahubwo Tshisekedi arimo aratsindwa, none mu gutsindwa abashije kumera nk'umusazi, yabashije kumera nk'urwaye ibisazi, kubera yuko ibintu ari kuvuga ibintu nawe ubwo adafitiye igihamya. Rero ubwo ngubwo Tshisekedi aho ngo intambara amaze kumurenga, atangiye kuvuga n'ibyo atazi, atangiye kuvuga mbega icyo bita amatakirangoyi, yatangiye kujya amatakirangoyi. Amakuru avuga yuko yaba ari mu nzira zo guhunga, kubera ko ari kubona ko nta na hamwe ahagaze, ahantu hari strategique hatumaga bamutera inkunga. Buriya kumva ngo South Africa yamuteraga inkunga kubera ibyamabuye y'agaciro n'ibirombe ikeneye gucukuramo amabuye y'agaciro. Aho hose rero M23 hafi hose yamaze kuhigarurira, ndetse n'ubwo Burundi bwagiye bukurikiye amabuye n'amafaranga, nibabasha kuyabura nawe ari kubona yuko ibyo baje bakurikiye M23 yabashije kubasa kubyigarurira byose. Ubwo ngubwo rero nawe nibo muhangayika afite wa mbere, umuhangayika afite icyo kintu afite kimuteye ubwoba. Noneho muri iyo nama urumva ntabwo hari ayo Kongo gusa, uhagarara uruhande rw'u Rwanda we yabashije kuvuga yuko Kongo kuba yabamo umutekano mukeya nta nyungu na zimwe babigiriramo, kubera yuko Kongo nicyo gihugu kuri iyi si u Rwanda rubasha koherezayo ibicuruzwa, rubasha koherezayo ibintu niho habasha kuva amafaranga menshi cyane y'amadovize yinjira mu Rwanda. Rero nk'igihugu cyari kibabereye isoko ryiza cyane, nabo ntibifuzaga yuko iryo soko baritakaza habe na gato. Niyo mpamvu rero niko ariko uwari uhagarariye u Rwanda abashije kuvuga ati niyo mpamvu rero tutakwifuza yuko umuturanyi wacu yagira ikibazo, kubera yuko kuba atagira ikibazo izo nyungu zacu. Rero abantu bavuga ko twadufasha Kongo, ahubwo Kongo y'ubwo niri gufasha inyeshyamba zayo, kubera ko ibikoresho bamaze kubafatana ubwabyo biraruta ahubwo ibyo bafite. Mu by'ukuri n'ubwo uhagarariye u Rwanda muri iyo nama yabashije kubivuga gutyo, ariko buriya
Tshisekedi afite ibibazo byinshi cyane, ariko nyirizina ku bw'iyi ntambara irasiga muri aka karere ndetse no muri Afurika hose ihinduye imyitwarire n'imiyoborere hano hamwe na hamwe. Nk'ubu ngubu nk'urugero, nubwo Tshisekedi afite ibibazo byiwe muri Kongo gutyo, ariko buriya n'Uburundi ntabwo bworohewe, kubera ko Uburundi mwibuke yuko bwafunze imipaka ibuhuza n'u Rwanda, u Rwanda ngo ni umwanzi, barafunga baradadira ngo ntihazagire ikinyabiziga umuntu uwo ari wese uzabasha kuva mu Rwanda ajya i Burundi. Rero ibicuruzwa n'ubundi byajyagayo urebye ntabwo byari byarahagaze, byabashaga guca hano mu Rwanda n'ubundi nk'uko bisanzwe, ariko noneho kugira ngo bihite bimanukiriye hariya ku Kanyaru bigahita bikatira bigahita bijya kunyura i Rusizi, bikanyura n'i Bukavu, byarangiza bikaca na Buvira, bigakomeza bigenda. Rero inzira nayo byacagamo, urumva ko naho M23 naho ntabwo yahashigaje, yabashije kuhafata. Bivuge ngo noneho imipaka y'u Burundi yageze igicuruzwa na kimwe icyo ari cyo cyose irabashije gufunga. Iruhande ruhagaze ni urwa Tanzania, naho banimbi na Tanzania, kandi Tanzania no muri no minsi ntabwo bameranye neza, bafitanye ibindi bibazo byabo ku ruhande. Rero nabo urumva ko yenda kose nabo bari muri kasho, bari muri gereza, biragoye kuba uko byenda kose bazaza bumvikane n'u Rwanda. Rero kuza bakumvikana n'u Rwanda rero baravuze ko ari umwanzi, nta nicyo barukeneyeho, akona ko n'agasuzuguro bazahita basuzugurwa. Ndetse na Afurika y'Epfo nayo mu minsi mikeya, mwibuka inama yigeze kuba inteko nshinga amategeko, abadepite bahamagaza minisitiri w'ingabo ndetse na minisitiri w'umutekano ngo baze basobanure ku by'abana babo baguye muri Kongo, ku by'abana babo bagiye kurwana, bababaza ikintu bagiye kurwanirayo, kubera ko babashije kumenya ukuri aho kuri. Nabo barangije babasabye kwegura, yaba ari Cyril Ramaphosa ndetse na minisitiri w'ingabo ndetse na minisitiri w'umutekano. Abo ngabo nabo bariho amazi, abo ngabo bariho ibibazo. Rero ibibazo ni byinshi cyane. Iyi ntambara yo mu burasirazuba bwa Kongo izasiga ihinduye imiyoborere n'imyitwarire myinshi hano ku mugabane wa Afurika, izasiga hari ibintu byinshi ikemuye. Kandi nanone nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika hano baba bateze nk'amaboko ashobora kuza kubafasha, naho harimo impinduramatwara ikomeye cyane. Donald Trump wayikandagiyeho, wagiye ku butegetsi, na Elon Musk nk'inshuti yiwe, barimo barahindagura byinshi. Za OMS bavuyemo, USAID bakuyemo amafaranga, nabo bari mu mpinduka z'ubutegetsi bwabo. Urebye hano muri Kongo ntabwo ari abantu bashishikariye cyane, ndetse n'ibya Ukraine